Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abonye ikivunge cy'abantu aterera umusozi aricara, abigishwa be baramwegera, nuko araterura arigisha ati: hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Hahirwa abiyoroshya, kuko bazatunga isi umurage. Hahirwa abababaye, kuko bazahozwa. Hahirwa abasonzeye ubutungane, bakabugira inyota, kuko bazahazwa. Hahirwa abagira impuhwe, kuko bazazigirirwa. Hahirwa abakeye ku mutima, kuko bazabona Imana. Hahirwa abatera amahoro, kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatotezwa bazira ubutungane, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Murahirwa niba batuka bakabatoteza, bakanababeshyira ku buryo bwose arijye babahora. Nimwishime munezerwe, kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Nuko batoteje abahanuzi bababanjirije. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Amakuru yanyu meze neza, dushimiye Imana. Dore inama umunani Yesu Kristo atugira ngo tubashe guhirwa. Yesu Kristo atugira ngo tube abanyahirwe. Ingingo umunani zadufasha guhirwa nyabyo. Iya mbere ati: ni ukuba bakene ku mutima. Kuba bakene ku mutima, gusonzera Imana, kumenya ko dukeneye abandi, kumenya ko dukeneye ubuvunyi bw'abandi, ariko tunakeneye ubuvunyi bwa Nyagasani, kumva tutihagije. Uyu mwitozo dukeneye kukora muri iki gihe, dukeneye kukora kubera ko hanze aha byinshi twigishwa, byinshi dusoma, byinshi tureba, n'ibidukangurira gushaka kugaragara nk'ibitangaza, gushaka kugaragara nk'abashoboye. Nibyo koko hari ubushobozi Nyagasani yadushyizemo, ariko umuntu ntashobora byose. Hanze hari byinshi bidutoza, bitwereka ko ngo twakwishoboza Imana idahari. Yewe hari n'abagerero bakigisha bati: ubukungu bwawe ufite mu bitekerezo byawe, ubufite mu mutwe. Nibyo gukora imishinga, nibyo gutekereza, nibyo gukora, ariko se nabyigezaho Imana itagiyemo? Kugira rero umutima uciye bugufi, wiyoroheje, ariko wumva ko hari icyo ukeneye ku Mana mbere na mbere, hari icyo ukeneye ku bantu cya kabiri, hari icyo ukeneye ku bindi biremwa, umuntu ukeneye gufashwa. Ntitube bandigabo. Yewe n'Abanyarwanda barabivuga ngo umutwe umwe wifashe iki? Abandi bati nta mugabo umwe. Ubwo rero nkeneye abandi, nabo barankeneye. Mu yandi magambo, turakeneranye. Ariko hejuru yo kuba dukeneranye twebwe twenyine, twebwe ubwacu, kwishyira hamwe kwacu Imana itarimo, biragoye ko hari aho kutugeza. Niyo mpamvu uzasanga abona imiryango myinshi ihuza abantu, ihuza ibihugu, ariko rimwe na rimwe umusaruro itanga ukaba ntushamaje. Zimwe mu mpamvu umuntu akaba yatekereza ko
harije abantu babashatse kwihuza bakirengagiza kumwe ubwo bumwe bwabo banakeneye Imana. Cyakabiri cyangwa sindi nama Yesu Kristo atugira inama ya kabiri ngo ni ukuba biyoroshya. Kwiyoroshya rero ngo bizatuma dutunga isi ho umurage. Kwiyoroshya bitandukanye no kwigira agatebo kuko twayora ivu koko. Kwiyoroshya bitandukanye no kwishushanya nabyo sibyo. Kwiyoroshya bitandukanye no kureka kuzuza neza no gutunganya neza ibyo twari dushinzwe cyangwa se guhendahenderwa kubikora. Kwiyoroshya bisobanuye iki? Bijyanye n'uko guca bugufi nyine, tukamenya ko Imana ifite imbaraga zisumbye izacu, tukamenya ko dukeneye abandi nk'uko narembi komojeho, tukamenya ko hari abandi baturuta rwose, icyo ni kimwe. Tukamenya intege nke zacu nanone nibyo, ariko kandi tukamenya ko hari n'abandi bashobora gukora neza ibyo dutekereza ko dushoboye. Bitandukanye rero no kuba bakubwira bati twabonye uzi gukora, uzi guteka neza, uzaze udufashe guteka kugira ngo ibirori biryohe, ngo mu izina ryo kwicisha bugufi uti yo sinabishobora bizakorwe n'abandi kugira ngo baguhendahende. Ngaho ngo wiyoroheje ngo urashaka ko n'abandi. Bitandukanye no kuba hari umwanya ugenewe ukawanga kandi nta wundi uri buze kwicaramo. Bitandukanye no kuba uri umuyobozi w'ikigo ntutunganyize inshingano ukaziharira utazishinzwe, ngaha ngo uriyoroheje. Bitandukanye no gutinya kuvuga ukuri ngo utagira uwabaza. Kubaho mu bwiyoroshye rero ni ukuba turangamira umusaraba wa Yesu Kristo wemeye kubambwa yambaye ubusa. Mu yandi magambo no kwemera gucishwa, kwakira gucishwa bugufi tubirebeye mu ndorerwamo y'urukundo rw'Imana. Gucishwa bugufi ntibimpa uburenganzira bwo gucisha abandi bugufi. Kwamburwa ubusa ntibimpa uburenganzira bwo kwambura abandi ubusa. Uno kugira ngo mbumvishe ko iriya jambo yambwiye reka nanjye njye gushaka ijambo riremereye kurusha ririya. Bwanshebeje ku bantu babiri reka musebye kuri batatu, ntabwo ari byo. Kwiyoroshya ni uko turangamiye Yesu Kristo wemeye gupfurwa ubwanwa agacirwa mu maso. Ibyo rero ngo bituma dutunga isi y'umurage. Ingabire tubisabire abafite inshingano zo kuyobora abandi, baba ababyeyi mu rugo, abayobozi b'ibigo, abayobozi mu nzego za kiliziya, abayobozi mu nzego za leta, abayobozi mu nzego zigenga, abo mu miryango runaka, kugira ngo muri ibi byose mu kubikora mu butumwa mu nshingano bashinzwe bamenye ko bwa ubutegetsi, bwa ubuyobozi, bwa ububasha bagirira Nyagasani ari serivisi. Niko kwiyoroshya Nyagasani adushakaho. Icya gatatu, kwemera guhozwa na Nyagasani. Hahirwa abababaye kuko bazahozwa. Mbabajwe n'iki? Kubabazwa n'ibibi biriho ngamije ko byarekeraho. Kubabazwa n'ingorane abandi bafite nkora ku buryo zagabanuka. Babazwa n'uko abandi bashonje nkora kugira ngo bagire icyo kurya. Ariko kandi no kurangamira umusaraba wa Yesu Kristo igiye mpuye n'imisaraba, igiye mpuye n'ingorane. Sinshakira ihumure no guhozwa ahatariho. Gusenga ibigirwamana mu kwivumbura mu biyobyabwenge cyangwa se mu zindi ngeso mbi. Hari utekereza ku bw'ibibazo byamubanye byinshi, nanywa inzoga nyinshi, nanywa itabi ryinshi, nanywa ibiyobyabwenge, najya mu busambanyi, abwo aribwo abashakitse ituze. Mwaba se mwarabonye umuntu ujya gushaka esanse ngo ayijimishe umuriro? Hari igihe twibeshya muri ubwo buryo. N'igihe mpuye n'ingorane, kwemera guhozwa na Nyagasani. Cya kane, Yesu Kristo yatubwiye kubaho dusonzeye ubutungane.
hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa. Kimwe bimwe mu biranga umuntu usonzeye ubutungane ni umwanya w'Imana mu buzima bwe, umwanya w'isengesho, umwanya w'ijambo ry'Imana, umwanya w'amasakramenti, umwanya w'ubutumwa bwa Kiliziya, ariko n'imbaraga ashyira mu guhunga icyaha, mu kwanga icyaha. Gukora ibyiza ntibihagije igihe duha n'umwanya uhagije ibibi. Ntibihagije kuvuga ngo nafashije abakene, nafashije nagaburiye abashonje, kandi yenda ibyinshi mu byo mbagaburira ari byo n'iby'abandi. Gusonzera ubutungane rero nizo mbaraga nshyira mu kwanga ikibi n'umuhate nshyira mu gukora icyiza muri kiwe na Roho Mutagatifu, kandi nisunze ubuvunyi bw'ikindi. Cya gatanu, kubaho turi abanyampuhwe. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Nyagasani n'umunyampuhwe, natwe arifuza ko tuba abanyampuhwe. Muba abanyampuhwe nk'uko si wo mu ijoro azaza nawe ari umunyampuhwe. Ibi ngibi ngo ntibyadufasha kubaho duhiriwe. Ni ingingo nterahirwe. Kwa abanyampuhwe rero bisobanuye iki? Kugera ku rwego rwo kubabazwa n'ibibazo by'abandi, ingorane z'abandi, kwishyira mu mwanya w'abanyantege nkeya, gusangira nabo imibabaro, kubabarana nabo, kubabara mu mwanya wabo, no kugira icyo nkora kugira ngo imibabaro yabo igabanuke. Nicyo Nyagasani akora. Uza kubana natwe ni Emmanuel, Imana turi kumwe. Aza mu mibabaro yacu, aza mu ngorane zacu. Nubwo kose byose ntabikemura, wasanga wa muntu urwaye nubwo ntafite umuti wo kumuvura, akeneye ko tumarana iminota 5-10 nubwo atavuga, abona byibura umuntu mwicaye iruhande. Kristo yeza kuzwe. Wasanga wa mugore cyangwa wa mugabo washwanye n'uwo bashakanye, nubwo bwose ntafite imbaraga zo kubunga, akeneye umuntu byibura aririra. Muri iki gihe ese turacyafite akanya ko kugirira abandi impuhwe? Hari igihe rero ubwira umuntu ikibazo cyawe wo kugira ngo akumve naba nawe. Ibyo Yesu utekereza ko bikomeye kurusha iby'abandi? Ni wowe upfushije wenyine se? Ni wowe mushomeri dufite ku isi kurusha abandi se? Umaze imyaka ingahe udakora? Ibiri. Njye namaze 5. Seza kuzwe. Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Gwagahwa kari ku wundi kagira gate. Aho ni ku bapagani. Ku mukristu agahwa kari ku wundi karakubyoroga. Nta nubwo ari kukujomba gusa, no kukubyoroga. Ni ukuvuga ngo karakujomba kugeza kageze ku igufa. Kababara. Ko ikindi tugirwaho inama nima dushaka kubaho mu ihirwe, cya gatandatu, guharanira gucya ku mutima. Hahirwa abakiye ku mutima kuko bazabona Imana. Bifiteho bihuriye no gusonzera ubutungane. Angara dufite amahirwe ko dufite n'isakaramentu rya penitensiya n'izindi nzira zose twarinda imitima yacu kugira ngo tuyirinde ibyonnye ndetse n'imyanda ishobora kwinjiramo. Ibyo dushobora kwirinda, kandi buri wese azaho akunze kugwa, azaho shitani yinjirira amujya mu mutima. Hanyuma icya karindwi rero, kubaho dutera amahoro. Gutera amahoro, mbere na mbere tukabanza tukamenya ngo bituza amahoro ni ibihe. Ni iki nshobora kugiramo uruhare kugira ngo amahoro aganze mu rugo rwanjye? Birashoboka ko ari ukugabanya amagambo navugaga, cyangwa se gushishoza kubonyabwira. Birashoboka ko ari ukwitoza kubaho mu kuri wo kurushaho gukwiza ibihuha. Birashoboka ko ari ukwitoza guca bugufi wo kugaragaza ko ari gikomeye. Nibyo ngo zabashakanye nyinshi zirimo zirasenywa no kuba ndi gabo, zibuza amahoro. Kuko umugabo ntashaka kuba umugabo, biranga umugabo ni iki? Ni ugukunda uwo bashakanye, ni ugukunda abana, kubavunikira, ni ugushaka icyabagirira akamaro nk'uko Kristo abigenzereza Kiliziya ye. Abagore benshi nabo ntibashaka kuba abagore. Ijambo ry'Imana ritubwira iki kuri iyo ngingo? Ibaruwa yandikiwe Abanyefezi mutwe wa 5. Bagore, nimwubaha abagabo banyu. Hari abagabo bashaka kubahwa badakunda,
n'abagore bashaka gukundwa batubaha. Guharanira amahoro rero ni ukuzirikana umwanya wanjye n'inshingano zanjye, kandi nkitoza kuzikora neza ndetse tukanayasengera. Kwirakwiza amagambo, gusebya abandi, kunegurana biri mushobora gusenya ubuvandimwe kandi bikica amahoro. Gutsinda imizi y'ibyaha, ishyari, inzika, urakare n'ibindi nk'ibyo ngibyo bishobora gutuma urwango, inzika, amakimbirane bihabwa umwanya, kandi twabishobora twisunze Nyagasani. Hanyuma rero Yesu Kristo atihahirwa abatotezwa bazira ubutungane, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Kuzira ubutungane tubiharanire. Hanyuma agasoza agira ati, murahirwa niba batuka bakabatoteza bakanababeshyira ku buryo bwose ari jye babohora. Nimwishime munezerwe, kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Nuko batoteje abahanuzi bababanjirije. Nimwishime munezerwe, kuko ingororano yanyu zaba nyinshi mu ijuru. Nyagasani aho umugisha amagambo tumaze kumva, yeri mbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze ikitwa ubwenge cyose, asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.